Ni ibintu bitangaje kubona hari umuntu ushobora gutekereza kugirira nabi mugenzi we kugira ngo atabaho. Ni ibintu kandi ushobora gutekereza ukibaza impamvu yabyo kandi twese twaraturutse ku Mana. Umuntu iyo yicaye agasoma Bibiliya asanga akenshi na kenshi umuntu yarahoze afite imico itari myiza, ariko nanone uko isi yagiye ihinduka ni nako n'abantu bagiye bahinduka. Ibi ndabivuga mpere mu myaka yashize. Imyaka irenga miliyoni ijana irashize, icyari ubutaka Gondwana y'uburengerazuba gitandukanye na Gondwana y'uburasirazuba. Ibi bikaba byarabaye hagati y'izi mpande zombi, hari n'ibitewe n'imirwano n'imishyamirane itari yoroshye muri ibi bihugu byombi. Ariko nanone utekereje, ushobora kwibaza ngo ni iki gishobora gutuma umuntu ashobora gutekereza kugira nabi mugenzi we, yewe akajya naho yamuvutse amahirwe yo kubaho. Ariko nanone wirengagije ibyo ngibyo, ushobora kwibuka neza ko turi abantu kandi aho dukomoka havuye icyaha. Ariko iyo witegereje isi muri aka kanya, ubona buri wese aharanira kubaho ku giti cye, agashaka uburyo yatera imbere kurusha abandi bose. Ariko nanone ukabona bikora mu buryo bubi cyangwa se bwiza, atitaye ku kizatanga ibibi, akaba yatekereza no gukora ikitari cyiza kuri mugenzi we. Ibi ndabivuga nkurikije ibyahoze biba ku isi. Imirwano imwe ku 1965 yabereye muri Vietnam, abaturage benshi barapfuye, abandi babaho, abandi babasha gushakisha uko barokoka. Ibi byose byarabaye kandi biba ku mugaragaro izuba riva, abantu bayicana, isi irakomeza ibaho. Na n'ubu ngubu ntekereza ko buri muntu wese yasubiye inyuma akareba neza ibyabaye ahita abyibazaho. Ariko kuki twatekereza ko tubashije kubangamira mugenzi wacu? Ni ibintu ubundi bisanzwe bibaho, cyane cyane iyo umuntu ashatse gutera imbere. Ibi byabaye ubwo Isirayeli yari igiye gutera imbere kurusha Venezuela. Ibi byatumye abaturage bo muri Isirayeli bashakishwa cyane kugira ngo basubizwe inyuma mu iterambere ryabo. Ni ibintu byatumye abantu benshi bibaza, batekereza cyane ku bijyanye n'impamvu umuntu ashobora gutuma atekereza mugenzi w'ikibi. N'ubu ngubu kandi biracyahari, kubera ko hari abakubwira ko bashaka gutera imbere mu bintu bimwe cyangwa se ibindi. Bashaka uburyo batera imbere, bashaka amafaranga, bashaka uburyo babona iterambere mu byo bazi gukora. Ariko bikanga, kandi tubizi neza ko mu by'ukuri umuntu abeshejweho no gukora, cyane cyane ibyo abashoboye gukora. Ibi bitatana. Uyu munsi turi mu karere ka Musanze, turi kuganira n'umusore watuganiriye ku buzima bwe yanyuzemo ubwo yatangiraga kwinjira muri sinema nyarwanda, ariko agahura n'imbogamizi zitoroshye. Icyo gihe ubwo yinjiraga muri ibi bintu yahuye n'imbogamizi nawe ugatazibagirwa. Yegereye abamurusha kuza muri iki gikorwa, yegera abamutanze muri iki gikorwa, ariko nanone ntibamwakiriye neza. Ni ikiganiro kirekire twagiranye, hanyuma dusobanura neza hano kuri Nyurwa Family TV. Ese byagenze bite? Ngiye wumva, nitwa Jazo Christian, reka uyu muhungu tumwumve. Ya nitwa Bubu Comedy, ndi umukomediye, nkaba mfite ibikorwa byanjye ku mbuga nkoranyambaga. Ku mbuga nkoranyambaga. Yes. Nu știu, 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 nu ști
kibanda cyane ku buzima bwa bwo komedi ntabwo twabatse ku izina ryawe ubwo twubatse ku bikorwa byawe ndashaka kugira ngo tuzubaka neza ku bikorwa bya matwika yawe ese bigeze he ubundi bitangiye bitewe n'ibyaha tukagera aho ngaho ubundi ni icyo gitekerezo cyaturutse kugira ngo ngiye muri ya amazina yanjye ubu tujye nta mazina cyangwa ubundi amazina asanzwe nitwa Wema Moise mvuka mu karere ka Musanze intara y'Amajyaruguru komedi nazitangiye 2021 ariko nazitangiye mu kwezi kimwe ariko natangiye komedi nyiri umwana nakunda gusetsa cyane komedi rero zitangiye 2021 kugenda zimenyekana hanyuma byajutse kugira ngo ugire ibitekerezo kujya muri komedi byajutse byaturutse ku ishuki kugira ngo ubone wari kugira ngo ufite ikintu kitari kimwe mu kintu hari ikintu kandi hari impano niyo byajutse kugira ngo ugire ibitekerezo nagezemo narebe ku bakinnyi basanzwe bazikina so ubwo rero komedi numva ni ikintu kinshimishije nabyo kubera ko nasetsaga abantu bari kera bakajya bishima cyane ubwo nanjye ndavuga ati nta kintu bakajya bambwira kuraje ngira ngo ni kimwe ku kintu cyose kiri hano ubwo ni wowe abantu bari bacyari bo bose bari kumenya n'umuntu abantu bari kuraje ya abantu bari na kuraje baracyariho bamwe ni urubyiruko abandi ni abantu bakuru ni twinshi gusa hari kamwe yigeze gukina harimo umusigiti bagiye kuvumba mu musigiti urumva bakaba bakaza kumenya ko nyine tutari abasilamu bitewe n'imvugo bari bari kuvuga akantu karakantu nyine yavuze ko ari umusilamu kandi atari we bagiye kuvumbira yo ntabwo bamenya ariyo batangiriye kera byatanze keretse niba nyakisohoze kuvumbira yo bajya kuvumbura ibyo n'akatino katino akamuraguriza katino ahita aza nyuma bwa nyuma agahita avuga ati nyakiso ngwino muri korari bari kugushaka ngwino ujye muri korari bari kugushaka rero gutanga akuyeho nyine tumwe ngo bitufate icyemezo bakuti mbere yo kwinjira muri komedi bakorere maso maso ni komedi nyinshi nashya kureberaho wowe na Fatima bagendaga bakina gusa nyine ko nanjye numvise nshya kugira ngo n'umwuga ariko abantu bagendera ni abo ngabo tu hanyuma se ujya gutangira komedi tugerageze ujya gutangira komedi ubu ngubu noneho abantu bose ubu ngubu useka biroroshye cyane kumenyekana mu gihe gito akantu ko kuvuga ngo yirukira kumenya akazora kuko numvise numvise ko waje kurama n'amakuru kigali ngo ubaze ikintu gihugu cyane ko wowe ujya kwinjira muri komedi ujya gutangira
jana bia kwenye tangu tano fiti muri yuna kwa wewe Nu am văzut niciodată. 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 Nu am văzut
yajya yerekana nyine ibikorwa byanjye kuri icyo kibazo cyagiye kibona abantu benshi bajya bazinsagara muri mesaje kuri fone kunyandikira kuri WhatsApp ahubwo niho njya mbona abantu benshi bari kunsaba video zanjye za YouTube ariko wenda akagerageza byo kuba kino kiganiro reka kubereza umwanya imbere muri iki kintu nyine nzajya usanga ikinyarwanda kubwira kino kiganiro cyo kubera neza cyo gusanga ikinyarwanda ari neza niba mukorera byo gusashobora kubera neza kubera neza kubera ko ndi umwe ubwo ngiye gukina utuboro twanjye nagiye nkoresha muri iki kibazo rwose isanzuro nkoresha utuboro twanjye Alo? Ni kuri MTN? Nagiye kugura amayinite muri karitsiye. None umu agent arambize. Oya, umu agent nagiye kugura amayinite. Namunyuzeho njya kugura indi mu agent. Oya, umu agent karitsiye arambize. None ni iki mwafashe? Nyine icyo mwamfasha ni ukugira ngo mubwiruka akaboro nyine mvuye gukora ikizamini cya kuvurwara ukuntu nagira ubusitori mpamvu ngagezeyo none muhuye na viye arambaza ati none se byagenze ute sha amubwira ati byagenze neza nta nubwo nari nishimye ahubwo arambaza ati none byagenze ute ahubwo mubyira ukuntu niba nabakobwa neza sha icyo kintu cyamutangaje akimbaza ati byagenze ute watsinze byagenze ute ahubwo mpita mubwira ngo ibi bibeze nabonye sha akaboro akashi ntabwo nta kandi kaboro ni akaboro nyine ntarengwa kuyambara nta kibazo byasaba ko mbaza ikibazo umuntu utari kumubona ntari kumubona nari mfite umugozi mu kwaha mbese muri video cumi n'icyenda ku kibazo menshi cyane ubwo mba mbateye n'indi sitori nuko nagiye kure cyangwa guhamagara kuri rebu haro ni kuri rebu ni kugira ngo ni mujye murajya guhemba abanyeshuri batsinze icya leta mujye muhemba uwa mbere n'uwa nyuma kubera ko mwavuze ko abana bose ari kimwe u rwanda mujya muvuga u rwanda n'abanyarwanda na leta mugomba kubana bose mubakunda kimwe rero wa mbere n'uwa nyuma mugomba kumuhemba niba uwa mbere wabonye amanota menshi niba uwa mbere wabonye amanota menshi mumuhaye buruse mukamuha n'inka n'uwagize ubu mugomba kumuha buruse n'inka uwa nyuma we mukongeraho n'ibindi bihembo by'uko afite umutima ukomeye urebye neza ko mu gisabo n'uburyo bwo gukina umwihariko wa nyamwinshi kirebeza ko urimo wambaye telefone turimo iyo uri guhamagara akenshi abantu nyine bahita bumva ko uri kuvugisha umuntu uri kubwira ikibazo cyawe cyangwa kugira ngo isi nk'ishya kubwira niyo mpamvu umuntu ari gukoresha telefone muri video zawe wenda inyubako ni ebyiri nyine basa nk'aho bafite ubudeza bijyanye n'ubudeza rwose kugeza ubu ngubu kuba watangira gukina akabari ubuzima bwa buri wese utangira niyo mpamvu ese ngo hari ikintu cyaba cyarahindutse ariko neza kuko bikora amazi hari ikintu cyaba cyarahindutse dore ko buri cyo dukora mu minsi ishize nari naravuze ko bikiri hasi ariko pe kuko ukwezi kugenda kwiyongera ubucuruzi uko kigenda cyiyongera bigenda gutera imbere na ya rero nko kuvuga ngo uko ukwezi kwari gushize nari meze si uko ukunda uko nari meze abafana bariyongeye si ibyo n'abafana biyongeye navuga ko
Okay.